Ibyobo by'amazi y'imvura mu ngo, aho usanga umuntu afite icyobo cy'amazi y'ubwiherero, cy'amazi y'imvura, rimwe na rimwe n'amazi y'igikoni, bishobora guteza ibibazo bya landslide, by'imikingo itenguka, cyangwa se bya humidité mu ngo baturanye munsi. Turimo turabireba, turimo turavugurura itegeko ry'imyubakire, urban code, kugira ngo turebe ko twashyiraho amabwiriza mashya azagenga iriya myobo y'amazi mu ngo, cyane cyane ko n'ibibanza byagiye bigabanuka kubera gukoresha neza ubutaka. Uko ibibanza byanganaga kera siko bikingana uyu munsi. Ubwo iyi urban code izaduha umurongo mushya ukemura ikibazo. Imwe mu nzira yo kugikemura ihita isaba n'ubundi bikorwa remezo, bya bikorwa remezo byagarutsweho cyane, kuko iyo udafashe amazi yo mu rugo uba ugomba kuyamanurira muri rigole. Rigole zigomba kuba zihari zitwara amazi mu bishanga. Mwarabibonye ko ibishanga by'umujyi byatunganyijwe ku buryo byiteguye kwakira amazi menshi. Ibyo byose rero bizanozwa mu mategeko mashya y'imyubakire. Mu gihe tutarahagera, n'ubundi turakangurira abantu gufata amazi y'imvura, cyane cyane mu bigega, ndetse no gufata amazi mu byobo. Ariko itegeko rizasohoka, urban code iduhe umurongo mushya.